Ireka tubasuye cyane abantu mugumaje kuri ya Precision TV ngendi Eme New Face muri kureba kora subscribe ukurikire ikiganiro Sebtcase kuri Precision TV umenye amakuru y'ibyamamare abakomedie abantu bakira amafilimi ndetse n'abastari bose batandukanye ubasanga muri Sebtcase kuri Precision TV ntucikwe kora subscribe and share. Yes, nk'ibisanzwe rero uyu munsi nabwo twabazaniye abakomediye batandukanye baragira byishimo abaganiriza hano kuri Precision TV. Nkuko nabavuze guhera kare kandi kora subscribe kure na share maze ugomeze kubona ibiganiro bya Precision TV kuri telefone cyangwa se imashini yawe kuri YouTube channel yacu. Ntucikwe. Hey. Jewe abana bajya bankimisha kabisa. Iyo umwana aguye baramubwira kana siporo yuka. Nyine umwana yakoze siporo. Ariko naga ariko abantu bose bazabagwa ngo bavuge siporo. Wenda nko kuri Messi byarumvikanaga yaragwaga bakavuga siporo. Yari kuzatwara Ballon d'Or ibintu bikaze akaba umuntu urenze. Ariko se umwana uzaba mu Cordoni. Nana ikoloshi yuka nana incube. No, abafundi inyundo kinubi nitwa Kefa ibindi bintu mu Rwanda bijye bincanga mu Rwanda nicyo gihugu cyonyine bakuziza ikintu utakoze ubundi ikintu utakoze ntagomba kukizira hari abagikoze hariya barigomba kukizira ariko mu Rwanda babozi bawo sinzi ibintu umuntu ababwiye barazaga kuza ngo nago bakoze umuganda why kandi icyo utakoze urakizira nkande ni kimwe n'abarimu bawo bazize abanyeshuri ibintu batakoze ngo ntabwo wakoze wo muwaka ukabizira hari ababikoze babifate bagende baba ibindi mubyiyuzurize murakoze cyane nitwa Spencer Facebook Instagram ni Spencer Robert Injero ma ntabwo ndi umuzungu ariko ngiye nkunda imico y'abazungu so ku murasiste pe yak imico y'abazungu ndayikunda cyane kuko abazungu iyo upfuye iyo umuntu afuye niho ubonera ko abazungu ari abana beza umuzungu araza kubwira ngo RIP bishatse kuvuga mu kinyarwanda ngo ruhuka mu mahoro yavuze ko umushinzi n'agapfuye agiye kuruhuka igihe azumva yamaje kuruhuka ashobora no kugaruka nta kintu bitwaye ariko umunyarwanda kujya kwerige kata gushaka yagusize urusorora bizi wa umushinzi utazigera unagaruka ugira uruko ridashira nguko nababwiye rero turi kumwe na bamwe mu basore bari kuzamuka neza cyane muri comedy bagize COVID night mumeze mute basore Ngiye nitwa Kefato. Kefato. Wewe witwa? Nanjye nitwa Spencer mu buryo buri comedique. Kefato siri nanjye nitwa Prince. Prince. Turi kumwe na Prince Spencer ndetse what? Na Kefa. Prince Spencer. Spencer. Prince. Ah, turi kumwe na Prince ndetse na Spencer ndetse na Kefa hano muri Sebtcase kuri Precision TV. N'abasore bari kuzamuka neza cyane muri comedy muri iyi minsi ubona ko bari kugira byinshi bagenda bageraho mu minsi yashize ndakeka mwese mwaragaragaye muri Seka Live 4 mwese yego mwagira rero abatarakoze baragaragaye ariko tu nyuma ya show barabonetse okay wo ngo ni press none rero mwagira rero byinshi muganiriza abadukurikiye se berekeyeho nyine muri rusange nka comedy night apana apana umuntu ku giti cye ndetse nibyo muteganya ibyo duteganya ni ubushenzi tu nta kintu kizima mu comedy yajya ateganya nta kindi ni ubushenzi ibikorwa byo birahari byinshi hari seri igiye kuza niko nayita ya comedy y'urwenya bayita Brainless ngiye kuza kenshi muraza kubibona izabasetsa nditegura ko izaba nezeza mwinshi be abantu benshi kabisa bakunda comedy abakunzi ba comedy abakunzi bo guseka icyo ngicyo mbaye mbahaye avance
Aki kimenye nja kubwira abanyarwanda sinzi impamvu comedy bayita ngo byenda gusetsa mana. Byenda gusetsa byumvikane ko ntago bisekeje tuko birenda. Mibaze ba type bose bagiye kabisa bavuga ibyo bintu gasaba bakavuga ngo nkuri ya mutipe nka Majid Black. Ngwe ngwa mutipe byenda kurapa. Uri arenze cyane kabisa. Cyangwa nka Buravan akavuga ngo mutipe byenda guhogoza uri anise kabisa. Ubuga amavubi yaba ari byenda gukina. Amavu ngo ya type yagenda gukina. Yes, ngarose ku musore uri ku ruhande rw'iburyo Kefa arakanije ubundi kubagaragaye posting avuga igishinwa gishinwa. Kivuga igishinwa urakize se Kefa? Eh igishinwa ndakize. Manose uwo bimenye gute ko ari. Aho naba type bakubona uvuye konga ngo uzisabune ubundi amubwira ngo noze korogate umuntu urimo kuririmba toko koze ngo nayo ndirimba urayizi niyo wamushende ndimo kuririmba ikina mico. Ok Kefa ngaho tubwire gato yo kugishirwa gishirwa ah ni aho ni aho ma utaminzi si ah olaye di baunzu ubirazi kuvuga iki mu rurimi rw'iwacu. Ariko akaba nyaruko ridashira umunyarwanda bro unyicire jo kurakoze barako ngako sipeza aguze pastrai na kongako yeje kristin sasa ubundi avuze ibintu byo gupfa binyibutsa ikintu kimwe nangize ngo byakwishije wapfuye je nago naho radio mu rugo no yapfuye sasa ibaze Yesu satani yaramushutse ngafate ibu yarigira umugati amazi agire divai. Yesu yamenye ubwenge ibazi yabikora amabuye akayagira umugati amazi divai ubu ngubu tuba twubakisha amabuye tuba twubakisha imigati mwangi iyi nzu yo yibatswe n'imigati ahubwo ikibazo cyari kuba ku bantu nka ba Dream Boys badafite amazu yabo baba bakodesha n'ugutinda kwishyura nyiri inzu akaza ninjoro akaza na teremusi y'icyayi n'abaturanyi bakakurira inzu bakarya bakayimara mu gitondo ugasanga muryamye hasi cyakora ibyo byari kugira ingaruka n'ubundi ku bintu byinshi hari uduce tumwe na tumwe mu Rwanda tuba twarahindura amazina nko ku kibuye waba yitwa kigati inyamabuye ni inyamagati hari inganda zitwa ngo kabuye shuga ubwo ni kagati hari n'imigani n'ubu yarahindura amazina umuntu ugutera umujinya gusa yo kamubwira isekeresha amenyo na imigati uko nyavuza ateribuye ku karere ma uzatera umugati umugati ku karere urabara bari kugundira abantu kinakundiraga ari biboro bajyaga bakora kera byo kuvuga ugasanga ibintu byose umuntu avuga bijyana n'iki na geste zino cyabonye ko ni umutipe yabikoraga ngikibuye ngo ukabona ngo umugati ngo ibiki wamushenze umugati kuko ushyira mu mukanwa gusa hano ari biboro byatwigishaga byadufashaga kumenya ingeso umuntu afite right ukamenya ngo no muntu nubwo atakubwiye ingeso afite ariko ibyo byose urayibonera muri ziriya geste z'intoki akora ukaza akakubwira ngo mana ibintu byose uvuga ngo numva ari ubushenzi gusa umushenzi akunda kurya ibintu byose abakora ukumva undi mushenzi araje ngo ibintu byose uvuga ngo binyura ahangaha bikigendera ubu ngubu akunda kunywa ariko hari ubyica byose mana umutipe akaza akakubwira ngo ibintu uvuga ngo iyo tubishyize mu buryo ngo dusanga umushenzi akunda abakobwa kibaze rero bibaye bigenda gutyo nuko uvuga abakinnyi b'umupira nka Yannick Mukunzi agiye kuvuga barimo baha story ngo uyu mushenzi akunda yaje terimije ni kajya simbuka gakira ku mitwe. Okay ariko Kefa kefura bizwe yari abakobwa batabiri abakobwa babiri bakomeye nayo bonye mu makwejo bundi eh Kefa yisha di buna Knowless Kefa ndi kwishitangaza makuru bagiye kubabwira manje nagiye mu Bushinwa
Oya banda. Ninaona kara gashinwa niho nakavanyije. Eh, akavanye. Ngeze mu bushinwa nkundi ibintu bya boxing. Boxing, okay. Yo kurwana. Ngera yo nyine nsanga ahandi babarwanira. Ndavuga tereka nange nge yo nyine ndebe uko bimeze. Nsanga banashese n'amafaranga menshi. Umuntu uri bukubitundi arayatwara ariko condition nuko buri wese arwanisha umuco wiwabo ibana mbona hagiye aba brésilien za capoeira ibana bamarana eh no ibana no mbona hagiye mu mushinwa ibana za mawashi iki niki intanze kuri za mbombo yambare bambaye ngumimo ibana niyo mpamvu na ese mvashya nicyo giye maheruka iza kukinimba se. Murakoze cyane rero abari bakurikiye President TV uyu munsi turi kumwe n'abakomediye bakizamuka babarizwa muri Comedy Night turi kumwe na Kefa Spencer ndetse na Prince. Eh tubibutse yuko abashaka kudukurikirana bashaka ibimenyetso bifatika kandi ikindi nababwira aho hasi ku mutuku kuri ako kantu k'umutuku mukore subscribe. Subscribe, bro. Subscribe. Sabu. Subscribe. Oh, I see. Kabisa, kaba kara. Murakoze cyane. New face. Enjoy the show. Zikurikira.